Nukuri wa gatanu perezida w'urukiko rw'ikirenga Dr. Faustin Ntezidyayo yasuye urukiko rwisumbuye rwa Muhanga mu ruzinduko rugamije kureba imikorere yarwo no kuganira ku cyatuma ubutabera buhatangirwa bunogera abaturage. Dr. Faustin Ntezidyayo avuga ko mu mikorere y'aba bakozi bo mu butabera bakwiye kwirinda icyo ari cyo cyose cyatuma rubanda binubira serivisi batanga, ariko kandi bagashyira imbaraga mu kurwanya ruswa. Ni mu gihe urukiko rw'ikirenga rwibutsa abaturage ko nta kiguzi kigomba kwishyurwa mu nzego z'ubutabera mu gihe kitagenwa n'itegeko. Ntabwo ubutabera bugurwa, ni ukuvuga ngo uretse igarama ugomba gutanga, ariko nta kindi wagombye gutanga kugira ngo ushobore kubona ubutabera. Abantu rero barababeshya bakababwira ngo nutanga amafaranga ngo niho uza umucamanza azagucira urubanza. Rimwe na rimwe nabo bigize abakomisiyoneri bakabikora mu izina ryabo, nta n'umuntu n'umwe wabibatuma. Hari igihe bibaho koko yuko twagiye tubone igihe abacamanza cyangwa n'abandi bantu mu rwego rw'ubutabera bagira imikorere mibi yo kwaka ruswa, ariko byo ni ibintu dukurikirana. Ariko icyo abaturage cyane cyane abagana inkiko tubasaba ni uko bumva neza bikabishyira mu muco wabo yuko kugana inkiko kugira ngo ubone ubutabera nta kiguzi ugomba gutanga kugira ngo bagucire imanza, bagucire urubanza. Nta kiguzi no gutangira hasi mu zindi nzego z'ubutabera, ari muri ribu, ari mu bushinjacyaha, natwe mu nkiko. Nta kiguzi umuturage yakumva yuko uvuga ngo njyewe ngo baranguze ngo nanjye ngomba kugira icyo ntanga. Ibyo ni imvugo mbi, ni n'imikorere mibi y'abantu bari hanze aha ngaha bashaka gushora abaturage mu bibazo bababeshya ngo nibagira icyo batanga bazabona ubutunga bazabacira imanza, kandi rimwe na rimwe amafaranga bayashyira mu mifuka yabo bakabeshyera inzego z'ubucamanza. Perezida w'urukiko rw'ikirenga avuga ko gukoresha abakozi b'amasezerano ari kimwe mu byakozwe hagamijwe gushaka umuti w'ikibazo cy'abakozi badahagije bari mu rwego rw'ubutabera. Ikibazo cy'abakozi bakeya mu nkiko ni ikibazo tugumya kuganiraho n'izindi nzego. Ni ikibazo kizwi, noneho kubera yuko gikubitana n'amadosiye menshi cyane yinjira mu nkiko. Hari ibirego byinshi cyane cyane ibirego nshinjabyaha byinjira mu nkiko. Ni ikibazo rero gisaba yuko batwongerera ubushobozi, ni ukuvuga ubushobozi bwo kubona abandi bacamanza n'abandi bakozi b'inkiko. Niyo mpamvu tubiganiraho n'izindi nzego kugira ngo turebe uburyo abo bakozi bashobora kujyaho. Hari ibyo twatangiye byo gushyiraho nk'abakozi bakora ku masezerano, abo baratangiye ku buryo twizera yuko tuzagenda dukomeza kugira ngo tugende tubongera. Ariko ikibazo rusange ni ikibazo cy'abakozi batajyana n'ubwiyongere bw'amadosiye agezwa ku nkiko by'ibyaha biregerwa inkiko, ariko kirazwi. Twizeye yuko nitugumya kugiganiraho n'abandi n'izindi nzego bireba bazadufasha kugenda bagikemuka. Kugeza ku itariki 11 Gicurasi uyu mwaka, urukiko rwisumbuye rwa Muhanga rwari rumaze kwakira imanza 2959, hakaba haraciwe 1896. Mu mbogamizi zigaragazwa harimo ubuke bw'abacamanza, ubwinshi bw'imanza ziregerwa mu rukiko n'ihuzanzira ridahagije rikadindiza imanza ziburanishwa mu buryo bw'ikoranabuhanga ridahagije.